turabasuje mwese abadukurikiye mu kiganiro inzozi murabizi iki kiganiro rero singi ukibagezaho ngenyine ndi kumwe ni Nadia umuto ni umeze neza yayo umeze neza cyane nubwo iki rero urabyumvijwe ko atari tayari cyane wewe n'urwatwese n'urwatwese ya tuba ikaze mu kiganiro inzozi tuba dufite byinshi twabateguriye muri bya bice byacu bitandukanye by'iki kiganiro mu kanya gato turagaruka tukinjiramo neza Ikaze nanone mu kiganiro inzozi reka mu gutangira ikiganiro cyacu tugihere mu gice cya bwiza. Muri iki gice cya bwiza dusura ibice bitandukanye by'ahantu hafite ubwiza butandukanye kugira ngo turebe uko hateguye umwihariko waho bitewe n'uburyo hateguwemo. Muri iki gice rero cyacu cy'uyu munsi Evelyn Murerwa agiye kudutembereza Romantic Garden ni jardin nziza cyane reka ndeke kubivuga ubyibonere. Evelyn umwanya ni wawe. Cyabwiza rero uyu munsi ngiye kubatambagiza mu busitani bwa Romantic Garden murabyumva namwe ijambo romantic ushobora kwibaza kujya uhabona ku mafoto ushobora kuba warahatahiye ubukwe ushobora kuba warahaje mu kirori ariko utaragize amahirwe yo kwitegereza neza ubusitani bwa Romantic Garden hano ku Gisozi ereka duhere ahinyuma ni muri parking y'imodoka ese waruzi ko ushobora gutaka parking yawe aho imodoka zihagarara yabi wawe yaba ahatangirwa service nka hano kuri Romantic Garden bikaryohera amaso bikongera ubwiza bwaho ugiye kwinjira nkangaha ni parking urabona uburyo bakoze parking aha nahashobora kujya imodoka imwe ariko kandi imbere y'izo modoka bagiye bahashyira amabuye bahashyira indabo nziza zibereye amaso uyu munsi kubera iminota iki gice cyacu cyabwiza gifite nahisemo ahantu hakeye ariko nanone hingira kamaro kuri mwe hashobora kugira icyo habafasha mu mitekerereze yo gutekereza uburyo muzakora ubusitani bwanyu igihe muzaba mwagize inyubako zanyu kuba zifite namwe mushobora kuvuga mutari ko twabonye hari hakoze neza niki twahindura umunkurikire tugere muri ubu busitani bw'icyatsi burya ni ngombwa ko abantu dufite cyangwa se abantu bafite ibyatsi mu rugo ubwo ndavuga ibyatsi nyine kera twagiraga za pasiparume nizo twari tuzi gusa ariko hari n'ubu ngubu mu kinyarwanda bakunze kwita nyakatsi n'ubwatsi bwiza cyane iyo uburebye ugira ngo ntago ari umwimerere nyamara ni umwimerere kugira ngo ubwinjiremo rero bafite ibintu byiza cyane bakoze nawe niba ufite ahantu hanini iwawe ushobora gukora bikaba byiza cyane nawe ukajya wicara iwawe ukumva ntushaka kuhasohoka ukinjira hano harimo cypre ubona rwose baba bakase ziri ku murongo umwe harimo indabo z'amoko yose cyane cyane izirabya ibi byose rero ni ibintu byakongera ubwiza aho birambabaza cyane iyo ntembereye nk'abantu nkabona bafite ahantu hanini ariko wareba indabo zirimo ugasanga ni indabo zumye ni indabo zititabwaho kandi burya indabyo cyane cyane abahanga mu bijyanye n'imitekerereze mujye mushobora no kubireba ko uyu munsi dufite n'ikoranabuhanga indabo zifite icyo zongera hano hari ni akazu gakoze mu byuma na kwita ko bakashyize ari ukugira ngo abantu bajye bakicaramo ariko kandi iyo witegereje uburyo gatamirijwe indabo nziza byongereye ubwiza sinibaza ko ari no kubageni gusa n'abaza kuhatemberera umuntu agafata icyemezo akaba yakwicara hano arashaka gusoma igitabo se arashaka kuganira n'umuntu ko n'ahantu ubona hakwicara abantu bane cyangwa se babiri byaterwa nuko mwabitekereje cyangwa mwabyifuje ariko n'ahantu ubona rwose imitekerereze yawe yaba myiza cyane kurushaho uretse rero aka kantu bakoze murabibona ko ari keza bakinstayimo n'amatara utarahagera na mugira inama yo kuzahagera kugira ngo
ashobore kwirebera ibyiza bitatse ubusitani ubusitani bunini ariko bufitemo ibintu byinshi cyane bishobora gufasha umuntu kwitekerezaho anga nk'umugeni nibaza ko iyo yahaje ifoto yaho ibari ifoto ntagereranywa reka dukomeze ikindi nababwira rero ku bantu bajya batekereza gukora ubusitani hari ibintu mugomba kujya mwitaho ni nabyo nabonye hano muri Romantic Garden iyo witegereje aka gasipure kagufiya aka ukareba umwanya uri hagati yako n'iyi nini urangana bivuga ngo uwabikoze yakoresheje metero ni ibintu batekereje ntago iyo ujya gutera ubusitani ntago butera uko wiboneye noneho wavaha hari iyi sipure ndende hagati hari amasipure ane matoya ariko nayo iyo urebye umwanya uri hagati ntago bihabanye ibi rero nabyo biri mu bintu byongereye ubwiza cyane cyane kuko ntabwo indabo ntabwo sipure ziteye muri jardin ya Romantic Garden ntabwo biteye mu kavuyo niko navuga mpamvu mbivuga nuko hari aho njyengera ngasanga biteye mu kavuyo ndetse nkumva abakunzi b'ikiganiro inzozi cyangwa se b'iki gice cya bwiza nta n'icyo bashobora gukuramo icyo gihe ntacyo twahigira dukomeje rero hariya hari fontaine hamwe ha amazi ameneka murabibona ku mashusho naha ngaha nuko nguko ikindi aha hagati bahasize ahantu umuntu ashobora kugendera kuko ntago wagendera mu byatsi bigeraho bigapfa niyo mpamvu umuntu wese ukora ubusitani abagomba gusiga ahantu abanyamaguru cyangwa se aho baca mu rugo aho ngaho ndavuga yaba hatangirwa serivisi yaba no mu ngo zacu ubugomba kubitekereza cyane hanyuma ntabwo arari amagare gusa hari izindi ntebe bagiye bakora ku buryo ubona ko zikoze mu mabuye ariko nazo wazireba ukabona intebe se murabona atari nziza uramutse ushatse nk'ahantu yitereka se iwawe kugira ngo rimwe na rimwe gihe akazuba kava uze kukota neza nta kigutwikiriye ni byiza cyane iyi ntebe ni intebe ubona ikoze muri marble cyangwa mu ibuye ariko ni intebe nziza cyane hanyuma hasi ari amakoro mpora mvuga ikinshimisha nuko niyo nsuye abantu nsanga aya makoro mu ngo z'abantu ahari aya makoro ndayakunda cyane icyo nyakundira nuko anakorerwa hano iwacu mu Rwanda ava mu Rwanda agacongerwa mu Rwanda anigeze kujya mu karere ka Musanze biranezeza cyane kubona uburyo bayakora nkabona uburyo yatanze akazi nkabona none uburyo avaho hose akagera I Kigali abantu tumaze guhindura imyumvire ntabwo twumva ko amakaro n'ibindi bintu byose bivanze ibyo tugomba kwitaho ahubwo usanga n'aya makoro tuyakoresha kandi aya makoro afite umumaro munini cyane hari ikintu ntaberetse njya nkibona nijoro kuma foto cyangwa se kuma video ya nijoro cyangwa iyo maci yari nijoro ushobora kubona izi nkingi buryo zikoze ukajya mu bapfuye kuzikora gutya gusa nyamara iyo bigeze nijoro ziraka abantu bazikoze n'abahanga kuko biragaranda nk'ubu hano muri tableau ndabonamo igiti nkurikije rero ukuntu aya matablo ari meza si ngombwa ko tuzajya tunayasangarega ahantu hakirirwa abantu nk'aha Romantic Garden gusa ahubwo no mu ngo zacu cyane cyane ku bantu babifitiye ubushobozi nanone ntiwabikora udabifitiye ubushobozi ni ukuri twagombye kubikora kugira ngo duture heza tube iwacu heza iyo umuntu afitiwe heza ntago yifuza kwava niyo ahavuye gato arahakumbura kandi kuba hafite ibyo mvuga murabizi ko ari ukuri iyi tablo nayo igizwe n'ibiti ariko ni igiti cyiza rwose kigaragaza ubwiza hanyuma hakurya hariya hari indi nayo ijya kumera nka ya yindi twasize inyuma nayo ndabonamo umugore nkabonamo n'umugabo nyine ni ahantu hagenewe abantu bakundana ko bakunda kubera ubukwe hakunda kubera ama anniversaire ibintu byiza ni nayo mpamvu muri iki gice cya bwiza twatembereye iyi jade ya romantique nkongera nkabona hariya ishusho y'imisozi ntago bashyizeho abakundana gusa ngo bashyiremo ibitaho ngo bashyizemo n'ishusho y'imisozi ese ubu witegereje iyi tableau nayo nijoro iraka witegereje iyi tableau uhita ubona miki njyewe icyo mpita mbonamo nyine ya misozi y'iwacu u Rwanda rw'imisozi igihumbi u Rwanda rufite umutekano u Rwanda rwiza u Rwanda rwifuzwa kugendwa na buri muntu wese hanyuma hakurya hariya tuvuye kuri iyi misozi uhita ubonamo nyine I love Rwanda
buri muntu wese kinshimisha no uburyo ku ma social media usanga abantu bose bifuza kwifotoreza kuri igitabo nubwo n'izindi ari nziza ariko iyo ubonye none I love Rwanda iyi romantic garden iriho kubera ko dufite urwanda rwiza kubera ko dufite urwanda rufite umutekano n'ahantu heza ku muntu utarahagera wabona mu mafoto namwifuriza kuzatembera kugira ngo iby'amaso yange yabonye cyangwa ahora abona buri munsi kuko I jardin cyangwa se aha romantic garden matahira ubukwe iminsi mikuru myinshi itandukanye nge nari nsanzwe mazi ariko namwe nifuje ko umwahatembera kugira ngo urebe icyo nabarushije cyangwa se abahatemberera babarushije aha rero hari irindi gare ariko ritandukanye naryandi naberekaga hari irirya ryifite amaguru cyangwa se amapine ane ariko iri rifite amapine atatu ryagenewe kwicaraho abantu babiri ubwo ni babageni ariko sinabageni gusa nabifotoza njya mbabona bahicaye ku buryo hari igihe ujya kubona ukabona umuntu yanditse ho kuri ku muntu wa postinze ifoto nkiyi ngo ese ngo ahantu ni hehe ngo ni mu kiye gihugu ni mu Rwanda romantic garden iherereye mu Rwanda romantic garden rero ifite igice kinini cyane ahangaha murabibona na makaro azamuka ajya kuri tente cyangwa se kuri sale ahakirirwa abageni aho nanubwo tuza kuhatinda muri iki gice murabona amasipray amasipray nababwiraga hano na amasipray meza bashoboraga no kubyora nibatera indabo ariko impamvu ahantu hose bahateye indabo nuko bazi agaciro bazi akamaro kizi ndabo hita hari rero ndakebutse mpabonye n'intebe ngiye ntarinzi ariko nazo ni intebe nziza ushobora kwicaramo witegeye bwa busitani buri hakurya hariya ugatekereza neza ushobora ku bantu bakunda gusoma ibitabo ushobora nko kwicara aha ukaba wasoma igitabo nanubwo ari ukureba ubusitani buri hasi gusaho kugenda abona n'imisozi hejuru ndabona afite view nziza cyane bivuga ngo nukuri igihe dufite ubusitani mu ngo zacu hanini cyangwa se hatangirwa serivisi tuhabyaza umusaruro mukanya rero ndaza kugaruka noneho ndi kumwe na nyiri romantic garden atubwire se kuba ubu busitani bukoze burya kuba ubu busitani bufite umwihariko ugereranyije n'ubundi busitani tujya tubona hano mu Rwanda bitanga uhe musaruro ese bahitamo gukora ubusitani nk'ubu ngubu bagendeye kuki ni mukanya ni mu gikuru narimaze kubabwira rero ni nako bisanzwe muri iki gice cya bwiza turabatembereza tukabatembereza ahantu runaka cyangwa se ubusitani ubunubu ariko kandi haba hari ababigizemo uruhare ndi kumwe n'umwe mu bagize uruhare mu gutunganya ubusitani bwa romantic garden akaba ari nawe nyiri hano ni owner reka ngo ikaze muri kiganiro aniturayi neza murakoze Evelyne ahi wawe rero maze kwatembereza abantu ni jardin nziza irimo ibintu bitandukanye irimo utwuma mwakoze mu magare ni byinshi byinshi arimo amatablo nijoro araka baraza no kugenda babibona ku mashusho ariko se igitekerezo cyo gukora iyi garden cyangwa se ubusitani gutya cyavuye hehe yani Evelyne murakoze igitekerezo cy'ubusitani bwiza cyavuye hagati yanjye n'umugabo wanjye cyavuye hagati yanjye n'umugabo wanjye twaricaye twari tuhafite ari ubusitani buringaniye ariko twarahakurotiye twarateyemo pasiparuma ari ubutaka busanzwe ariko nyuma yaho dutekereza ikintu kiza twahashyira mu gihe twarimo twibaza ko dushobora kuzahashyira yenda inyubako ndende turavuga mu gihe tukiyegeranya reka tuhashyire jardin dutangira rwose ari jardin isanzwe ariko twiga umushinga tuhashyira jardin turabavuga tuti reka turebe ahantu abantu bafite nk'ubukwe cyangwa se ama event atandukanye bashobora kuza bakahakorera ibirori byabo kandi bakanezerwa harimo ibintu byinshi cyane rero ariko wowe iyo wicaye ibyo ari byose ni wowe n'umugabo wawe ariko hari umwihariko w'umugore ni n'ikihe gitekerezo wowe wizaniye muvuga uti iki ngiki aka kantu ni njye wagatekereje nubwo ntahise ngakora njyenyine iyo umuntu afite umugabo iyo umuntu afite uwo babana ntabwo ukora ikintu ngo ukihererane ariko wowe ugafata iya mbere ni nk'icyo uvuga uti muri ubusitani nagizemo uruhare uru n'uru mu bitekerezo
Nibyo hano mu busitani harimo utuntu twinshi dutandukanye harimo ibitekerezo nyine koko byanjye n'umugabo ariko nk'ikintu numva nibuka neza nk'izina Romantic Garden twariceye n'umugabo turi gushaka izina bitamubwira ariko kubera iki wirirwa ujya kurereka ubusitani bwacu tubwite Romantic Garden hanyuma ndagira ngo umbwire mumaze gukwiyegeranya mukoze ubusitani mushyizemo ibintu byose bitandukanye nta nubwo tuza kubisubiramo kuko nabo bazengurukije nabo batembereje byatanze uwuhe musaruro ni iki mwishimira uyu munsi yo mwicaye uyu munsi ikintu twishimira nuko Romantic Garden ihora iri full booked ushobora gusanga nk'ubu umwaka utaha nk'ubu turi muri 2023 ariko 2024 ugasanga impeshyi yose kuko uzi ko ariyo mezi y'ubukwe ugasanga hose haruzuye hanyuma rero tugana no ku musozo w'iki gice cya bwiza nita ndagira ngo tubwire hari igihe mwicara mukumva hari igihe kizagera mugahindura ubusitani twagaruka tugasanga ni bushya cyangwa mwumva ari ibi bihagije kuba abakiriya barabikunze nta kindi mwahinduramo ibintu byo guhindura ntagaruka kuvuga ngo hari igihe twicara tukumva tuzahindura ahubwo duhora duhindura nk'abantu yenda bakunze kutubera abakiriya kuva tugitangira nk'imyaka ine ishize cya itanu uje hano uyu mwaka utaha ntago uko wabisize ariko ubisanga duhora duhindura tuva mu bwiza tujya mu bundi ubumva ari nk'iki muzahindura nimuramuka muhinduye ni byinshi indabo nziza iyo tuzibonye dushaka kuzisimbuza izindi ku buryo n'umugeni wakoreye ubukwe umwaka ushize aramutse akeneye kugaruka n'ubundi amafoto ye yasanga atandukanye kandi yose agasanga ari meza abantu badakunda indabo rwose ngira ngo ariko ni n'abakeya imyumvire yabo yakwiye guhinduka kuko uzarebe ahantu hari ubusitani hari indabo cyangwa se ahantu hari amapave gusa ubona humye n'ibintu bibiri bitandukanye ahantu hari indabo niyo uhavuye nk'umuntu ufite indabo iwe ufite ubusitani niyo uhavuye urahakumbura wumva uhamisinze ukuntu indabo rero ni nziza abantu bose nabashishikariza kugira indabo mu ngo zabo ndetse no gutemberera ahantu hari ubusitani bwiza nk'ubu kuko haba hari umwuka mwiza haba hari ubuzima mu magambo make Tuvuye rero muri iki gice cya bwiza murabizi hari n'igice cy'inyungura tugezweho na Nadia Umutoni. Ndabizi buri wese aribaza ngo uyu munsi Nadia yaduteguriye iki mu kiganiro inzozi by'umwihariko mu gice cy'inyungura. Murabizi abantu benshi uyu munsi basigaye batunga za aquarium cyangwa se ya mafi atungirwa mu rugo y'umutako ntago ari amafi aribwa atazagira umuntu utunga aquarium ngo nagira inzara yumve ko twadufi ari butushyire ku cyokezo akarya oya hari abahanga mu bijyanye n'imitekerereze bajya bavuga ko ajya afasha cyane cyane ku barwayi b'umutima mu mitekerereze birumvikana ndetse akaba yanavura stress ariko si icyo Nadia agiye kutuganiza uyu munsi ahubwo kubazifite ko mbizi ko musigaye muri benshi n'abazicuruza hano mu mujyi wa Kigali akaba ari benshi isuku yazo mwayikorera mute mutabitanzeho amafaranga reka mbibaze nawe guhaye ikaze muri kino gice cy'inyungura igice twungukiramo byinshi cyangwa se twunguranamo byinshi bitandukanye uyu munsi tugiye kureba uburyo bukwiye bwo gutunganya aquarium ushobora kuba ukunda aquarium ushobora kuba utekereza kwigira iwawe ushobora kuba unayifite ariko utazi uburyo bwo gukorera isuku aquarium yewe ushobora no kuba wifashisha abantu bo hanze ukabishyura kugira ngo baze kugukorera isuku kandi ari ibintu byoroshye nawe ushobora kubyikorera aquarium rero ni umutako nk'uyu nguyu ushobora gushyira mu nzu mu bice bitandukanye by'inzu bitewe n'aho uyishaka ikaba nziza cyane sibyo kuba ari n'umutako ifite ukuntu irangaza iyo ureba amafi cyangwa se imitako irimo mw'imbere hari ukuntu biruhura irakurangaza ariko kandi ikanaruhura biba byiza rero iyo ubashije kumenya uburyo bukwiye bwo guhindura amazi cyangwa se kuyikorera isuku cyane ko iyo ari amazi nk'aya ngaya ari mu kintu kimwe nyuma y'iminsi arandura hasi mitako yo hasi izana urubobi biba byiza rero iyo byibuze
rimwe mu cyumweru cyangwa se rimwe mu byumweru bibiri wakabije ubukwiye kuba uhindura amazi kugira ngo nifi nazo zogere ahantu heza. Uti rero bigenda bite? Aquarium ubwayo rero ifite ibice bitatu by'ingenzi. Hari ahangaha hasi aho haba hari imitako itandukanye navuga ngo ifasha amafi kumva n'uko ari mu mazi. Nizimu mu nyanza ukuntu biba bimeze na amabuye ushobora gushyiramo amabuye ushobora gushyiramo iyindi mitako itandukanye igaragaza ko koko ari mu mazi hanyuma hakaza amazi nayo ubwayo birumvikana amafi abarimo ariko kandi hakaza n'ikindi gice cya moteri nkuko mubibona hari amazi azamuka ya moteri aya amazi rero cyangwa se iyi moteri isunika amazi niyo itanga umwuka y'amafi ahumeka biba byiza nakubundi nini hame yuko iyi moteri ibidakwiye kuzima kuko iyo izimye nyuma y'amasaha runaka amafi ashobora gupfa bitewe n'uko yabuze umwuka ahumeka iyi moteri rero niyo ifasha aya mafi gukomeza ahumeka akanakina muri aya mazi yacu hanyuma rero mu kuyikorera isuku murabibona yuko iyi ni aquarium iri mu kirahure aha hejuru naho nkuko mubibona ni kirahure kiba gifite utwenge dutandukanye utu twenge icyo dufasha aya mafi yacu nuko tuyaha wa mwuka nanone w'umwimerere uturuka hanze atari umwuka gusa wa moteri hanyuma nkuko nababwiye n'umutako ushobora kuyitaka nayo ubwayo utundi dutako turi hejuru kongera ubwiza ku mutako wayo cyangwa se kuri aquarium yo ubwayo mu kuyoza rero udukuraho ariko ikintu cya mbere ubukwiye kwibuka mu gihe ugiye kuyoza cyangwa se utaranakuraho n'iki kirahure nuko ubukwiye kubanza kwizimya birumvikana ko iyi moteri bikoreshwa n'umuriro ushobora gukoramo ukaba wenda haba accident zitandukanye biba byiza kugira ngo ubyirinde ari uko ugomba kubanza ukayicomora mu kuyoza kugira ngo y'amafi ataza kubura umwuka mu gihe kirekire bisaba ko ugira vuba kugira ngo yongere asubire mu mazi yayo asubire kuri wa mwuka wa moteri nta kibazo agize dutako turiho ndadushyira ku ruhande kugira ngo mbashe gukuraho iki kirahure ikurikiyeho noneho no gukuramo y'amazi yararimo baribona ko mfite ibase niho ngiye kuyashyira ikindi kintu ukwiye kwibuka nuko buri gikoresho cyose uri buze gukoresha ari igikoresho kiba kidafite isabune cyangwa se cyogeshejwe isabune kuko isabune ntabwo ikorana n'amafi niba ari amazi tugiye kongeramo agomba kuba ari amazi yamaze iminota runaka kuzuba agomba kuba ari niba ari ijage ndi gukoresha ndaha amazi ni ijage itigeze yogeshwa isabune ndetse naho ngiye kuyashyira hose agomba kuba ari ahantu hatari isabune biba byiza iyo turinze aya mafi kugira guhura ni hanyuma rero iyo umaze gukuramo ya mazi noneho habasigaye gukuramo na ya mitako yari irimo hasi
ubwo nayo biba bisaba yuko uyoza kuko iyo hamaze igihe izana urububi izana umwanda nayo ubwayo biba bisaba ko uyoza ukayoza nta sabune n'imwe ukoresheje kuri buri gikoresho aka ni akaroso ushobora gukoresha urimo urayikuba hanyuma iyi nayo ni ya pompe icyo ubukwiye gukora nuko wirinda guhuza uyu mugozi waho icomekerwa n'amazi hanyuma nayo ukayoza iki gice cyo hasi nacyo kuko kiba ari cyo cyagiyemo amazi bikaba byiza iyo ucyogeje iyo ufunguye harimo eponge nkuko mubibona iyi eponge murabibona niyo ifata ya bya biryo amafi arya ushatse kuvuga ngo nayo iba yanduye kugira ngo rero nayo ikwerere isuku birumvikana ko nayo ubukwiye kuyoza ukwayo hanyuma n'utungutu ukatwoza hanyuma iyo umaze gutandukanya ibi bice byose birumvikana ko aya ma eponge urabibona ariho umwanda ibi ni biryo by'amafi iyo cyuzuye cyangwa se iyo bisa nabi cyane hari ukuntu bituma akazi ka ya pompe neza kadakorwa kuko ntabwo isunika umwuka nkuko bikwiye nayo rero ukwiye kuyoza neza ukayivuguta kugira ngo urangije rero gukuramo bya bindi byose muri aya mazi murabibona n'amazi afite umwanda kuko tumaze kogerezamo ya mitako ndetse n'iyi pompe amazi aba asa nabi kiba gikurikiyeho nuko aya mazi uyamena buriya ku bantu bafite indabo aya mazi ushobora kuyakoresha nk'amazi yo kuhira indabo aba meza cyane ku ndabo hari ukuntu yacu maze kuyisubizamo ya mitako na maze koza neza nanunyuguje n'amazi nongeyemo andi meza yuzura hahandi n'ubunda yandi yarageze urebye isura yayo y'amazi urabona ko ntabwo arasa neza ntabwo aragaragara neza nk'amazi uko iminota iza kugenda ishira aya mazi araza kuba meza kurushaho ni ukuvuga ngo iyo ukiyashyiramo ntabwo aba asa neza afite ukuntu aba afite ibara nk'iri ngiri ariko uko iminota igenda ishira agenda acayuka ngaho rero niba wari wajyaga wibaza ute se mfite aquarium ariko nabyikorera yego birashoboka ko wabyikorera mu gihe ubikoze muri buno buryo nari maze kukubwira ukazirikana yuko utagomba gukoresha amazi yakoze ku kintu kimwe kiriho isabune ariko kandi ukibuka ko amazi wakoresheje byibuze aba akwiye kuba ari amazi amaze akanya kuzuba kugira ngo akubitwe n'izuba aze ajya mu mafi nibyo amafi akunda ngaho rero niba ushaka gutegura aquarium rero nahawe ushobora kuyitegura ndetse ukagira n'uruhare mu kuyisukurira abatunze rero za aquarium mu nzu zanyu ndibaza ko mutazongera gutanga amafaranga ku bijyanye n'isuku nawe wabyikorera yawe umuntu wese yabyikorera nta kigoye Evry kugira ngo se sindahangaha dusoreje ikiganiro cyacu cy'umunsi naha dusoreje ikiganiro cyacu ko ntitwagisoza nawe tudashimiye abakunzi b'ikiganiro inzozi kandi tumaze kubona ko ari benshi cyane muri abantu b'ingirakamaro kuri twe ya mwakoze cyane reka tuzasubire mu kiganiro inzozi cy'ubutaha bye bye.